ngo tuyibone ni iyi gare ya kabaya ni igare bigaragara ko ishaje cyane ndetse iyo uyitegereje neza ubona yaramazwe n'inkangu ku buryo hari abaturage bavuga ko idakwiye kwitwa gare kuko iteye ipfunwe ahubwo ko hari ahantu hateganyijwe mu rwego rwo kwiyaranja nubwo bategereje ko wabona gare amaso agahera mu kirere nubwo nyine ari mu cyaro ariko igare ni ntoya ni ntoya kandi ntago ivuguruye neza icya mbere gare yacu aho abagenzi bugama ntahari kandi iri ahantu hari mu mazi cyane niba imvura iguye uri aha uriruka ugiye hariya niba usanga bahageze wenda unyagirwe yaba abakoresha igare n'abaturage batuye mu murenge wa kabaya bakomeza bashimangira ko bakeneye igare nzima bityo bagasaba ubuyobozi ko bwafasha kuyibona twebwe ikintu twasabana uko wenda bayivugurura bakayubaka neza hakajyamo n'imodoka nyinshi murabona utumodoka tubamo ni dukeya icyo twabona ubuno kubera ko akarere kari kwiye aranjaga akaba buno gatuje twasaba ngo mbese akarere ko kwiye icyo gihe buno akaba akarere kamaze gutuza kandushakira ahantu hagari aho amamodoka yajya aparika koko ukabona koko hariya nibyo ni gare koko nubwo atari ubwa mbere abaturage babwirwa n'ubuyobozi bw'aka karere ko gare igiye kubakwa ariko bagategereza imyaka igashira indi igataha ubuyobozi bw'akarere ka ngororero buvuga ko abaturage bashonje bahishiwe kuko bwamaze kwakira ubusabe bw'abikorera bashaka kubaka iyi gare nk'uko umuyobozi w'akarere w'ubungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu uwihoreye patrick abisobanura iyi gare yakabaye ubu ngubu dufite ibaruwa nk'ubuyobozi bw'akarere yanditswe n'abikorera bifuza kuyubaka ehh iri mu gukorerwa inyigo bamaze kwiga imigabane bagiye gushoramo ibivugwa n'uyu muyobozi binashimangirwa n'urugaga rw'abikorera mu karere ka ngororero aho umuyobozi uruhagarariye anahamagarira abandi bashoramari kuza gushora imari mu mushinga wo kubaka gare ya kabaya icyarimwe n'isoko n'ubwo atagaragaza igihe nyacyo uyu mushinga uzatangirira ubuso bumwe buzajyaho gare ubundi bujyeho isoko rigiye hejuru ahubwo twebwe icyo twabasaba ni ubuvugizi kugira ngo uh, bashoramari emmanuel Ndahayu hadiodis mu karere ka ngororero